Ikibazo cy'impunzi rero, ikibazo cy'impunzi tugitekerezaho cyane cyane cyane, kuko nanjye ni impunzi, nawe mbwira nawe uri impunzi. Numva rero hagomba kubaho porogaramu yo kugira ngo impunzi 350,000 na biri cyane cyane mu mashyamba ya Kongo n'abandi bari mu bindi bihugu binyuranye bagomba gutaha. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ko ubutegetsi buriho bugomba kuduha porogaramu igaragara yerekana ko izo mpunzi zizataha muri uyu mwaka w'2016 cyangwa se ukurikiyeho, ariko iyo porogaramu tukaba tuyizi. Niba rero itamenyekanye, ni ukuvuga ko impunzi zirwanaho zigataha ku bundi buryo. Uburyo buriho bwiza mbona zatahamo, niba binaniranye, ni uburyo impunzi zari muri Uganda zatashye zifashe umuheto, nkaba nibwira ko n'abandi bashobora kuzawufata niba nta gisubizo kibonetse. Ntabwo dushobora kwemera ko impunzi z'Abanyarwanda zajya zihigwa nk'inyamaswa mu mashyamba ya Kongo ngo zitahe ku ngufu. Hagomba rero kuboneka igisubizo kuri iki gice cy'impunzi. Ibyo ni uko nguko mbyumva, kandi ibyo ngibyo rero numva ko wagombye kuba inshingano y'ishyaka rya RDI. Ni nuko nguko tubyumva.